yumvise ko Yakobo amaze gupfa Yosefu yahamagaye mu nzu ya Farao baramujyana baje Hebroni ho bagiye kumushyingura ariko bagira iminsi 40 iyo minsi 40 niyo yasigaye mu mitwe y'abantu ngo abantu bageze ku munsi wa 40 tugushimiye kandi ko wemeye guhumuriza uyu muryango kuko kose tuvuye kuvuga ugahumuriza uyu mubyeyi n'aba bana ugahumuriza itorero rya Shalom n'abakozi baryo ugahumuriza abavandimwe n'inshuti ugahumuriza n'abaturanyi turagushimiye mana turakomeye ariko dukomejwe nawe dufite imbaraga ariko ari wowe uziduteye tubasha kuvuga n'abandi bakabumva ariko ari wowe wabiduhaye mana turabigushimiye ahantu mwami tuwasabye ihumure ivuye kuri wewe nubwo tuvuze gutyo ariko nanone umuntu wawe umuntu azamuhamba munda agahora mwibuka akibuka ya magambo yazaga tubwira ari mu rusengero ya magambo yazaga tubwira ari mu rugo ya magambo yazaga tubwira ari muhira bya bindi byose tukabyibuka ariko wowe mana uhumuriza abantu utwemerere mana duhumurizwe nawe dufashwe nawe mwanya wose tugira hangaha abari wowe uteguye uyobora ibiganiro umuyobore kandi umwuka wera dusange atubwira icyiza icyo dukwiriye gukora mu izina rya Yesu amen nakoze cyane pastor uwe gusenga kuko twaratubivuze nanone reka tubashimire ko mwagize neza mwebwe mwese abigomwe imirimo yanyu ariko mukora utekereza guhuza gufatikanya n'umuryango hamwe n'itorero mwagize neza Imana ibahumuje ko muzi nanone tutaza gutinda hano reka uyu mwanya turi tuhaye abitorero mu minota mikeya baze icyo bavuze ijambo hamwe no gusenga kugira ngo tuze gukomeza gahunda ya kabiri urakoze urakoze umuyobozi wa gahunda dushimiye Imana kuko tugejeje kuri uyu munsi wa 40 kwibuka umugaragu w'Imana wadukuwemo akimuka akajya mu ijuru kuba rero uyu munsi tubaye hano nazo ni iby'agaciro kuko urupfu rw'umukiranutsi n'uw'agaciro imbere y'Imana y'amaso y'Imana Imana rero itweje kuri uyu munsi ni ukumwibuka no gusoza ikiriyo bwa nyuma kuko umuyobozi wa gahunda yabivuze reka dusome ijambo hano mu gitabo cy'imigani imigani igice ni cya 10 ku murongo wa 7 imigani n'uwo murongo umwe gusa dusoma kuko babivuze ntidutwara umwanya munini ni mu gitabo cy'imigani igice cya 10 ku murongo wa 7 ijambo ry'Imana riravuga ngo kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha ariko izina ry'umunyazaha ryo rizahora amen hano twasanze ijambo ry'Imana ryiza ritwibukije ko dukwiriye guhora twibuka umukiranutsi kuko izi yadukuwemo ariko rero ntabwo tuzamwibagirwa kuko yari umuyobozi wacu watuyoboye mu itorero muri iyi minsi 40 rero twatekereje ko dukwiye kumwibuka kandi bwa nyuma kuko umuvandimwe yasenze avuga iyi minsi 40 yagihindura ubuzima bw'abantu benshi niyo yahinduye ubuzima bwa Mose wa Musi cyagiye ku musozi wa Sinai niyo yahinduye ubuzima bwa Eliya wa Musi azamuka amaze kurya akanywa ngo yagiye iminsi 40 n'amajoro 40 agera ku musozi w'Imana habe na Yesu burya yasengaga mu butayu yamaze iminsi 40 rero iminsi 40 ishobora kuduhindura natwe abakristo ba Shalom abavandimwe ba mucungaji umuryango wiwe kubera kuko twamutekereje ko yagiye mu ijuru haleluya tugatekereza aho ari
kuko urufu rw'umukiranutsi rw'agaciro mbere y'amaso y'Imana. Ijambo ry'Imana hariya mu Heburayi hazavuga ngo mwibuka babayoboraga kera bakababwiriza ijambo ry'Imana. Mwigane ingeso zabo, muzirikane uko babayeho. Yesu Kristo ko yarejo nuno munsi rw'akiri ntabwo yigeze ahinduka. Rero tuzahora tumwibuka nk'umuyobozi wayoboye itorero ry'Imana, nk'umuyobozi wayoboye umukumbi w'Imana, nk'uwo twafatikanije umurimo w'Imana. Rero kumwibuka nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye, kumwibuka bizatuzanira umugisha. Haleluya. Ariko izina ry'umunyazahe ryo riza ryibagirana kuko ubuzima bwe waburangiye. Ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo wavutse kabiri ntibazapfa rimwe. Haleluya. Iwe ntazapfa ubwa kabiri, ahubwo ariho ni muzima, ari iburyo bw'Imana, ari hariya muri paradizo y'Imana, ari indi arasinziriye nk'uko ejo ijambo ry'Imana ryari kutubwira hariya twari tuyari kukiganda. Arasinziriye, impanda nivuga tuzaza twega bakiriho tuzahindurwa tuzamuranwe, ariko niko uzatubanziriza. Imana ishimwe cyane. Rero duhore tumwibuka nk'umuyobozi watuyoboye, nk'umwungeri wacu watuyoboye, ayoboye umukumbi w'Imana. Tuze tumwibuka, twigane ingeso ziwe, twigane n'iherezo ryiwe, kuko hariya ari mu ijuru, ari muri paradizo y'Imana. Imana idufashe rero bene data, duhore twibuka uyu mukozi wacu, kuko yabanye natwe mu murimo wayo, yaratubanjirije, natwe turi inyuma. Umunsi umwe tuzamusanga tubane tutagitandukana. Imana dufashe kandi Imana tuganze. Amen. Amen. Ti aci? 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 Mubyukuri kongeye kuvuga ngo muhumurike kandi muceceke mureme umutima. Turabizi ko dufite ibyiringiro ku munsi umwe tuzaba turi kumwe nawe. Urakoze cyane, turabashimiye. Nanone uko bimeze turavanga hatunira amamodoka arahari twerekeza hariya mu rugo, niyo tuza kubasezerera ubwa nyuma. Tuza no kugira wenda irindi jambo twatanga ry'ishimwe cyangwa ku magambo nayakuvunaguye. Twese turifuza ko abantu bose bari hano niturangiza hatwurira amamodoka tuje mu rugo kugira ngo ariho tuza gusoreza bino birori byacu. Bakora muri yo mi
kiriho turabibuka ukuntu twabanye neza igihe mwahoze iwacu ntituzabibagirwa Mukaza kubana natwe rero mwakomeje kubana natwe kugeza kuri uyu munsi Imana iri mu ijuru yabahaye uwo mutima ibahemigisha ubundi kandi nta magambo menshi turi buvuge twagize izabo tumaze kugira isuku twese turafatikanye mu zabo twagize namwe mutuba hafi mwagize neza kuba arimo ari w'umuryango pasiteri yavutsemo mugira neza kubana natwe twahabaye tutagira abana mutubera abana mutubera barumuna bacu nyine kuko bikwiye ba papa uyu munsi wa none iyo mutaza kubana zari kuzamba kuko ikanisa ntiryari kubishobora ryonyine ndake umuryango kuba mwahabaye twaba twizihije umuryango wa pasiteri umunsi mukuru wa pasiteri kuko twabitekereje mwatwubahishije mwatwubahishije kandi mubyumve cyane Imana iri mu ijuru itajikiranirwa izabagirire neza n'abandi bazabagirire neza Imana izabaciriziraho zidashoboka gucika ku mwana w'umuntu batubaye hafi biratunezeza bituma dukomera kandi tutari dukwiriye gukomera kuko twaza tubabona ko mwatubaye hafi kuri izo mwadukoreye twebwe turi batoya ntacyo twabakorera nta n'icyo twobitura Imana iri mu ijuru itajikiranirwa izabitura kandi izabagirira neza kugeza no ku buryo bwanyu kubera igitondo mwakoreye bagize izago ngo tumare kugira izago haba hakavuyo gasana gateye ubwoba abantu baragenda gusa n'abacitse intege turaba ngo abantu bose nyine baragiye bamwe bari kwanga uko baramwumva ko baragenda ariko ni ukuri uyu munsi wa none pasiteri yemeje iminsi 40 adukuwemo ariko ntabwo turirirwa twenyine ntabwo turirirwa turarara twenyine mwatubaye hafi cyane igihe ubwoba mutuba hafi twapfushije mu cyubura cy'urupfu mwaratwambaye twumva turakomeye kandi twumva turahumutse twebwe mukuru ntacyo tubona tubitumye mwarakoze abakozi ba Shalome baraye hano abadamu ba Shalome baraye hano abasore ba Shalome baraye hano inkumi za Shalome zaraye hano abana ba Santa School baraye hano ntavuze izina ry'umuntu runaka Shalome yose ku bumwe mwaratwambaye mwatugiriye neza mwaraduhumurije mwaradukomeje hariya hantu haragoye ahantu umuntu agenda ubundi ntaje kumubwira ibyasigaye biba nyuma yiwe nari kubatangira amakuru meza mbese ashimwe mwarakoze muri intwari mu gutabara muri abagabo beza muri abadamu beza muri abasore beza muri abakobwa beza ibintu mwadukoreye jewe ndi mukubona ndi muto ntabwo nakugerera abandi ariko mukuru Imana iri mu ijuru izabahemigisha twebwe tumaze kurangiza ikiriyo hariya mu ikanisa twarabitekereje njyewe mbanza gutekereza ntaravugana n'abana ndavuga ngo nzagandarira pasiteri iminsi yeneza ukwezi ariko sibuka
ngo tuvugane n'abana abandi bo barangira mu ro bapanze kuza sibuka tweneje iminsi 40 iyo iyi gahunda twafashe turabanga uyu munsi pasteur yiyeneje iminsi 40 niwo munsi twavuze ngo dusibuke naduherekeza tujana gusibuka hariya twagiye twicarana aya masaha twicaranye namwe kandi uyu munsi ugoye w'akazi buri wese aba ashuguruka anashugura iziwe ariko muya umwanya wanyu mubana natwe murakoze tutabakindiye imana iri mu ijuru ibahe imigisha kandi muzakomeze muhumurize buri wese uzazigura n'igikombe cy'icucucu kiraremereye kandi kiratangaje jewe nagaza ngira ngo urupfu ntirwonkanga cyane kuko napfushije abana menya gupfusha uko ariko menyikiriye icyazo ariko iki cyapasiteri numvise kiri hejuru y'abana napfushije numva hafi muraduhumuriza mwarakoze imana iri hejuru irahe imigisha amen arakoze mamanya mu kuba mwagize neza kuza kutureba mu mbere ngo papa uri bakirwaye ngo mwakomeje kuza muza kumusura mukageze mu Kigali muraza ngo mudusange i Kigali kugeza uyu munsi ubwo yaratekerezaga kujya papa we amaze kugenda ngo arabona ngo ubwo se yagiye ngo nuko ngo muratwitaza ngo muragenda kure natwe atari ko mukomeza kuba hafi natwe nibo ngo baragenda ubwo babubaye mwebwe musigarana natwe ejo bundi ngo agaruke ngo asanga muri kumwe natwe ngo nyuma y'ubwoba ngo batekereje ko ku minsi 40 ngo bagomba kuzagaruka hano kuza kurangiza ikiriyo ngo none bo ngo iyo minsi bapanze irarangiye bagiye gutaha gusubirayo ngo hasigaye mwebwe n'imwebwe famiye mbizosigarana na mama wiwe n'umwana wiwe ngo bakazabaza kubasura barabakunda cyane no kuko mwatwegereye mwatubaye hafi kandi ubundi tuzoza tuguma duhamagarane kuko mwaje kudusura ngo murakoze imana cyakabiri ndabona aho bateye kuri uyu muryango umuryango w'izina rya Yesu ndibuka muri 2023 iwacu ku mutara n'ubonabonye ngo bwa mbere hariya kwaba habayeho amashuri yose uri kubwira kuko niyo yari yarangiye mu Kibira reka ngo kuseho yaje kwiga apanga iwacu kwa pasiteri Rahimu kuko madame wiwe yijaro nawe niyo namubonye bwa mbere yarakiristo yabaye muri seho kwitwa muri Jimeri yaratuze ariko mwitegereje mbona n'umuntu w'amahoro mbona adateye nkaka kuko abiri ku muntu tugatoza tugakungura ku manywa abira nijoro kuri saa kumi tukirukanka tukamanuka tukazamuka amuhana aba bakatuza naho muri kalisa tugasakuza abantu binjiye byari bihaba kera ndaje kwiga ariko uyu mugabo kabisa byose ni mbona uri buhanyo bwa mbere mbona ni umuntu w'amahoro kabisa cya kabiri mbona uko yatonze uko no mu bicumi niko yarangiye
Ariko ubaye amateka mu mateka y'Ubukavu
ubaye uwa mbere ukozwe bigaragaza kuko habayemo ubushobozi n'ubushake ukaba uzubatse amateka yandi muri Bukavu kuvuga ngo umunsi wa 40 twakwibuka abadusize bivuga kuko uyu ni wo munsi wa nyuma wo gusimbuka umuvandimwe wacu wadukuwemo yagiye akiri muto yagiye tukimukunze tukimukeneye ariko ibihe niko bimeze ibihe niko biteye Imana iri mu maboko ibyo ishatse irabikora ntawayikoma mu nkokora ikindi tukaba tubwiye imiryango yose yateraniye ahangaha kuko ari umunsi wa nyuma tubabikiye umuvandimwe batagihari hari izo yakoraga mu muryango hari izo yakoraga mu matorero yasuraga abantu banyabukavu yari inshuti yanyu none turabikiye ubwa nyuma kuko atagihari igisigaye ukomeze mutube hafi umuntu aza apfa ariko haza yibagirana tukaba tubashimiye ku bintu byose mwabanye nawe ibyo imirimo mwakoranye yakoze ibintu byiza rwose tukaba tubwiye na ba data bukwe bari aha aribo bamuyomba kuko baremo nyine atagihari hasigaye uyu ni umunsi wa nyuma mubwire umuryango kuko atakiriho kuri ubwo iby'ukuri tukaba tubashimiye nk'uko abambere babivuze mwigomye imirimo yanyu uyu munsi wari umunsi w'akazi ni umunsi wa gati mu mizizi ntabwo ari muri wikende mwasize akazi mwasize abana mwasize ibintu byose mwemera kuza gufatikanya natwe tukaba tubashimiye kuri ibyo byose mwakoze imana ibahe umugisha ikindi imirimo yakoraga yose tuzakomeze nanone tubane n'umuryango umuryango ni ikintu kinini asize abantu benshi tugomba gufatikanya nanone kuma kureba uno muryango ni umuryango wacu twese ikindi inshuti ziwe asize turabizi kuko ntacu tuzaba muri uyu muryango kuko dusiga inshuti zikomeye burya inshuti ni ikintu kinini cyane ni ikintu gikomeye ntacu wakiburana ntacu wakena na inshuti zose twabana muri Bukavu igihe ni kirekire ari ba data kuko ari bamuyomba nanone mugume muza mutuba hafi kuko ntabwo twatandukana kuko umubiri ariko imitima yo ikaguma hamwe tukaba tubashimiye ku bintu byose byakorewe abantu abagiye hakurya abageze hano tukaba dushimiye n'umuryango ku bintu wakoze kugira ngo kigerweho byari ibintu bitoroshe binini cyane abantu bacu babiteguye ari abasore ari inkumi ari abamama ari abapapa ibintu byose mwateguye ni ibintu byiza cyane tukaba tubashimiye kuri byose mwakoze imana ibahe umugisha tukaba tubasezeye kuko uyu munsi igikorwa kirangiye n'uwo munsi wa nyuma hasigaye ari uyu mubyeyi ari abana mwakomeza imirimo nk'uko byari bisanzwe abantu bose imana ibahe umugisha kandi musubire mu mirimo yanyu kuko ikwiriye murakoze murakoze cyane